Yesu we Yarariho Kumahoro Yitegereje Afata Urukundo we Onirwo Ashira waturokore muze twese tumwizere aduho ubugingo iteka ryose ongera usubiremo nimuze twese
tumwizere aduha ubugingo iteka ryose. Ntabwo mbyumva neza, subiramo. Ngaho nimuze twese tumwiringire aduha ubugingo iteka ryose. Bitubwire tubyumve neza. Uwiteka ni igitare gikomeye yemeye kubambwa. Haleluya. Ku bwanjye nawe. Haleluya. Haleluya. Ese njye nawe twarabanuki bo kugirirwa ibambe ringana rityo. Ko twari nsuzugurwa turabanyabyaha twari kugirirwa ibambe dute ni neza ingana icyo. Ngaho muze twese tumwizere aduha ubugingo bw'iteka ryose. Nimuze muze twese tumwizere kawo ni muze twese we twese tumwizere adumugingo ewe Goshen ni muze twese we Yesu shima urumwami gira neza Yesu warakoze Uwiteka. Amen, amen, amen. Uwiteka warakoze cyane. Ariko twari bantu ki, twari bantu ki. Haleluya. Ayiwe Yesu Kristo kwari bantu ki kugira ngo mwami wemere kwambara ubusa, wemere gukubitwa inkoni zingana kuriya mwami. Ariko si ibitambo nkatwe twari kubikura he? O Uwiteka Mana warakoze cyane, warakoze Yesu, warakoze, warakoze. Tuguhaye icyubahiro mwami, tuguhaye icyubahiro Uwiteka. Nimuze twese tumwizere aduha ubugingo iteka ryose. Dusubiremo twese. Nimuze twese tumwizere